Ikibazo Cyiza. wabona ari ikibazo nyine kiri. Reba ukuntu yashaka gusuhuza, agahita igenda akicara hariya akigunga. Aha ni mubaze nawe. Yo bro. Wigunze nawe. Nabuzwa n'iki kwigunga? Nabuzwa n'iki kwigunga? Landlord aramukiriwa. Ese landlord aramukira kubera umurimo ideni? Ubwo se mwe mwarishyuye? Ego, twarishyuye. Twarishyuye. Kera twese kutaranaza. Nabaye muri Kigali yose, narayizengurutse, ariko nibwo nabona umu landlord wishyuza. Ako nibyo, aba yarubatse inzu ye. Wishyuruza n'ay'umunyu ma. Nose iry'itanu rigura ikindi ikihe kintu cy'agaciro? Igitanu, igitanu. Kuzindukira ku muryango. Kubera kwishyura ubuce buce namusigayemo igihe. Erega Mu kanya mushobora kumwumva. Aba landlord nuko bameze menya mu Rwanda. Ese ko ujya yaza kwishyuza igihe itanu? Itanu sha, umwana yarijyamo biswi byinshi. Sinzi n'impamvu nje kwicara hano, buriya wabona kiri no kumva. Ah, sinzi tureka. Landlord uramuzi. Reka njye nigire Ku kuri gitanu. TV. Ku gitanu ashobora kumpakinga ahantu ndakahamenya ku gitanu. Uwo landlord wawe si? Wowe uryoshya man, ni blague. Urabona atari chat se? Kubera phone yayikurura man, wumva nayijimye. Ihangane. Man, muranyumvira nk'uwo mugingo uba uri gonda igipangu. Ukombe sire. Ubu yokeje kandi siko tutayumvishe. Igihe wakomanje ntabwo bakumvishe, twakumvishe twakwihoreye. Kiba kizi ko umuntu yakodesheje igipangu Uwo ari we. Ibaze usanze ari landlord, niko Oya, ari nawe wakidukodesheje. Oya, kanze. Kaba tumututse. Oya, landlord se akomanga bamujya gute? Landlord yaje yambaye n'amafimi kugira utamutera n'impuhwe. Uwo arakwicara. Run. Ndashaka amupanga mugenzi wanyu ari hese? Aba yagiye ku isoko. Hajya wowe waranyishyuye sha. Bishyura ukwezi kutaranarangira. Amenya wowe wishyura. Njye ndishyura baranga. Jya kandi mangahera. Tugenda, hari igihe Maze ushobora iminsi kumubona. ikancika. Kandimo igihe itanu. Genda, sinzi. Bite landlord? Ni byiza landlord. Mbese wa mugenzi wawe muturanye ari he? Mugenzi wanjye ushaka kuvuga ndetse? Kujya uvuga neza. Ndashaka kuvuga Habibu wawe. Uyu ni mugenzi wanjye, turabana nyine. Habibu. Mbese ibyo birandeba basira inyambura nabiba ari hehe? Habibu si Ari he? Uriya si umubonye landlord? Si umubonye? Nawe mbonye, ahubwo ndangira ahantu aciye. Umva we landlord, twicaranye hano. Bimbwire. Twari twicaranye hano. Nzabakatirira ku yo muzamenyo. Arakata, wowe ntabwo ubibonye landlord? Ndamuha amabere ya Suzanne nagire igita. Niko sha, uranzi? Si landlord, ireba nk'ingumu ubu nkubise man, nose ndakuyobeye kandi uri landlord wanjye uje no kunyishyuza. Ni amafaranga yanjye ndimo, igitanu ni menshi we, iyi nzu yari. Inote y'igitanu nkurimo yagura biswi ya Mariya, niyo uza kunyishyuza. Ubundi sha, urayama cyangwa ntabwo uyama? Ase ubundi ngwaye umutima, igitanu niryo ryamvuza cyawanguriramo biswi akaba ariyo ngiye muri, dore ko igitanu rigura biswi gusa. Iyi nzu yamenze yame. Ese ubundi uzayabona wavugishije? Ko wirirwa uryamye, uzayabona wa muntu. Basi landlord, mbabarira nzajya nza kukogereza ibyombo.